Yesu ashimwe bari mu rusengero turabasuhuje mu izina rya Yesu hanyuma kandi n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV namwe turabasuhuje mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu mu rusengero no kuri Kwizera Yesu TV mwese turabasuhuje Imana ibahe imigisha umunsi tugiye kuganira ku ijambo ryiza cyane nanone nakunze ni ijambo nahawe umutwe witwa ngo gusengera munda y'ifi gusengera munda y'ifi n'amagambo umuntu atahita yumva ako kanya ubusobanuro bwayo ariko ifi tuzi yariyo no gusenga tuzi ibyo ari byo tugiye kureba gusengera munda y'ifi icyo ibaza kutubwira uyu munsi turifashishije ijambo tubona muri Yona ibice bibiri ntabwo tubasoma hose turasoma imirongo imwe n'imwe naturanije gusa Yona ibice bibiri ku murongo wa kane turabona yuko Yona avuga ngo kuko wanjugunye imuhengeri mu nyanja umwuzure warangose ibigogo byawe n'imiraba yawe byose byarandengeye umukomongo wa karindwi hepfo cyangwa se ku murongo wa kane umurongo wa karindwi ngo ariko unkurira ubugingo muri rwa rwobo hanyuma ku wa munani hepfo ngo no gusenga kwanjye kwakugezeho mu rusengero rwawe rwera hanyuma umurongo wa cumi havuga ngo ariko jyeweho nzagutambira igitambo n'ijwi ry'ishimwe kandi nzahegura umuhigo wanjye agakiza gaturuka ku Uwiteka Yesu ashimwe iri jambo ni ijambo Imana impaye kandi ni ijambo numva rifite intego ndi kumva ni ijambo rifite intego ikomeye ku muntu wese uzaryumva uyu mugabo witwa Yona yari umukozi w'Imana kandi nkuko tubibona yakoraga umurimo w'Imana rwose neza ariko igihe kimwe kigeze yanga gutumwa n'Imana inenewe yanze gutumwa n'Imana Imana imuhanisha ko atabwa mu nyanja hanyuma ageze mu nyanja amirwa n'urufi igifi kinini cyane noneho kimumize nticyamwica aba muri iyo nda y'ifi ayo munsi wa mutwe w'iri jambo nawese ngo gusengera mu nda y'ifi gusengera mu nda y'ifi icyo bisobanuye ni uko ubundi atari ahantu ho gusengerwa ariko bibaye ngombwa hari igihe umuntu asengera mu nda y'ifi tugiye kureba gusengera mu nda y'ifi impamvu yabyo impamvu byakozwe cyangwa se impamvu dushobora kubivanamo icyigisho gikomeye uyu munsi ubundi ifi isanzwe yibera mu mazi niyo si yayo amazi niyo si y'ifi iki gifi rero cyari kinini igifi kinini cyane hanyuma umurimo cyakoze ahangaha ni umurimo nyine w'ifi nini kuko ifi yabashije kumira Yona kuko ifi yari nini Yona agomba wese uko yakabaye ntiyagira icyaba kuko ifi yari nini burya Imana igira ibintu cyangwa se Imana yashyizeho ibintu izi impamvu yabyo ifi nini nayo igira umumaro iyo igomba kumira ba Yona kuko icyo gihe Yona ntacyo aba akibaye kuko ni ifi nini agomba uko yakabaye Yona nyine hanyuma akabasha kubaho ariko se umuntu agira mu nda y'ifi byagenze gute aya magambo arimo ubuhanuzi ni amagambo y'ubuhanuzi uyakurikira mu buryo bw'umwuka araza kumva icyo bivuga umuntu ageraho abarizwa mu nda y'ifi byagenze gute umuntu abarizwa mu nda y'ifi y'Imana yamwoherejejo kuko nta muntu wijyana mu ifi nta muntu wijyana mu nyanja kugeza aho amirwa n'ifi ahangaha tubona ko byakozwe n'Imana ariko harimo inyigisho ikomeye cyane kuko
ifi yamize Yona yamuhaye amahirwe ya kabiri yo kubaho cyangwa se amahirwe ya kabiri yo kongera kwibuka Imana no kubaha Imana. Hari igihe ifi iduha amahirwe yo kongera kwibuka Imana. Imana yaretse Yona agwa muri ifi. Ifi rwose iramumira uko yakabaye, ariko Yona agezemo asengeramo Imana. Yona asengera Imana mu ifi, no mu ifi harasengerwa. Ahantu hose wumva ushobora kuhasengera, ushobora gusengera mu rusengero, ushobora gusengera iwawe mu rugo, ushobora gusengera ahantu henshi hatandukanye, ariko no mu nda y'ifi ubasha kuhasengera kandi Imana ikakumva. Uko Yona byaje kugenda, Yona yaje kuva muri iyo fi asubira mu buzima busanzwe, asubiza mu murimo w'Imana, akomeza rwose umurimo nk'uko yakoraga mbere, ibintu bijya mu buryo. Ndagira ngo twinjire muri iri jambo turebe mu by'ukuri icyo Imana ishaka kutubwira uyu munsi. Iri jambo ndihabwa nawe ndaza gusobanura ibintu gute gusengera mu nda y'ifi. Ubundi mfite miningi bifite ubusobanuro ki, ndamenya nsobanura ibintu gute. Ariko Imana yampishuriye ibintu nshaka kubabwira nonaha, kandi byagufashiriza ubugingo. Hari igihe umukristo cyangwa se umukozi w'Imana aba ari mu bihe byo guhangayika, aba ari mu bihe byo kutishimirwa n'Imana, aba ari mu bihe Imana isa nk'aho yamuhagurukiye, isa nk'aho imurwanya, ariko Imana ifata uwo mwanya wo gusa nk'aho ihanganye n'umuntu ubigenze gute, nuko umuntu aba yakosheje, nuko umukozi w'Imana aba yakosheje, nuko ari inshingano umuntu aba atubahirije, nuko ari icyaha umuntu aba yaguyemo, nuko ari icyaha umuntu ubundi ukijijwe yaguyemo. Icyo gihe Imana ntabwo iba yishimiye uwo muntu, uwo muntu akaba ahangayitse ari mu buryo bugoye cyane, ndetse twagiranye no twagiranya no mu nda y'ifi nk'uko turimo kubisoma uyu mwanya. Ariko iri jambo ndihabwa nasobanure ngo igihe tubabajwe, igihe twahanwe, igihe ibintu bitameze neza hagati yacu n'Imana, igihe dusa nk'abari mu nda y'ifi, igihe turi kubarizwa ahantu hatari heza Imana yadushyize, igihe turi mu bihano Imana yatanze, igihe tutari kwishimirwa n'ijuru, igihe tutari kwishimirwa n'Imana, icyo gihe Imana yambwiye ko nabwo tugomba gusenga. Tugomba gusenga Imana no mu gihe tubona tutishimiwe nayo, bitewe n'amakosa twakoze, bitewe n'ibyaha twakoze. Umwanya wose waba urimo, waba uri umwanya wo kuba mu nda y'ifi, waba uri umwanya wo kumva uri mu kubabazwa, waba uri umwanya wo kumva uri guhanwa n'Imana, waba uri umwanya wo kumva ko ibintu bisa nk'ibyagucikiyeho, nabwo tugomba gusenga Imana. Tugomba gusenga Imana. Icyo ni kimwe mu bintu Imana yampaye ngo mbatangarize uyu munsi. Nta hantu na hamwe isengesho ribujijwe. Ahantu hose isengesho ryahavugirwa, no mu nda y'ifi twahavuga isengesho, no mu kihano urimo gikomeye Imana yagushyizemo wahavuga isengesho, no mu gihe ubona ijuru ritakwishimiye kubera amakosa waguyemo, kubera ibyaha wakoze, aho wahavuga isengesho. Ahantu hose twemere kuhavuga isengesho, kuko Imana yacu ni Imana yumva isengesho ry'umuntu uhagaze neza mu gakiza, ariko ni n'Imana yumva isengesho ry'umuntu waguye, ni n'Imana yumva isengesho ry'umuntu wasubiye inyuma, ni n'Imana yumva isengesho ry'umuntu waza kujya mu nshingano z'umurimo w'Imana. Imana yacu itwumva aho tugeze ariho hose mu rugendo rwacu tujya mu ijuru. Ahantu hose Imana yakumva, Imana yakumvira mu rusengero, Imana yakumvira ahantu mwagiye gusengera mu cyumba,
Imana yakumvira we mu rugo usenga ariko Imana ibasha no kukumvira mu nda y'ifi no mu nda y'ifi Imana igitega amatwi amatwi yayo akabasha kumva akamena inyanja akamena ifi akakugeraho akumva icyo kuvuga muri iryo sengesho uri mu nda y'ifi munda y'ifi hawe simpazi ariko mu nda y'ifi abantu bajya bahagezwa nuko batatunganiye Imana nuko bataye inshingano z'umurimo w'Imana nuko batumva Imana nuko hari abo bakushije Imana igitureka tukagira mu nda y'ifi kuko aho hantu uhageze hari ikigisho havana ariko turabona yuko ibanga nuko naho iyo uhageze ugomba kubasengera Imana ntabwo ugeze mu nda y'ifi urekeraho ngo basi negeze mu nda y'ifi ngo nta kundi ntegereje gupfiramo gusa ahubwo no mu nda y'ifi ubaje kuzamura isengesho uri kumvikana mu ijuru Imana yacu imwe cyane aya magambo ni amagambo numvise akomeye ngomba kuvuga uyu munsi Imana yampaye kugira ngo nyavuge kuko ni amagambo afite inyigisho zikomeye abantu mushobora kugira n'ibibazo mukaba mutagikundana mukaba mutakira inshuti umuntu mushobora kugira ibyo mupfa akakwanga pe umuntu mushobora kugira ikintu mupfa akakuzenukwa pe umuntu hari igihe mugirana ikibazo akaguhanagura no mu bwenge bwe abantu nuko duteye ariko uyu munsi Imana yambwiye ngo Imana nubwo mwagirana ikibazo nubwo wayihemukira nubwo wayisuzugura nubwo wate inshingano zawe Imana yacu ntabwo ari Imana itujugunya ahariho hose nubwo wagira mu nda y'ifi Imana iba ikigushaka ibikigukeneye ibigikeneye kumva isengesho ryawe no mu nda y'ifi Imana ibasha gutegera amatwi ukavuga uvugira mu nda y'ifi uvugira mu nyanja iyo ngiye ikuzimu Imana ikakumva Imana yacu ni Imana itwumva turi mu bihe byiza Imana yacu ni Imana itwumva turi mu rusengero ariko ni n'Imana ibasha kutwumva twageze mu nda y'ifi ni Imana idukurikirana aho ugeze hose ujya kure y'Imana ntabwo haba kure y'Imana aho ugeze ariho hose Imana yagusanga ikumva ikibwira uyu munsi tumenye ko gusenga kwacu nta mupaka kugira nta hantu hahejwe kudasengera ahantu hose wahasengera Imana iri jambo ni ijambo twereka yuko n'abaguye bemerewe kuba bagaruka ku Mana ni ijambo twereka yuko n'abasubiye inyuma bafite amahirwe yo kugaruka ku Mana ariko iryo sengesho rirakenewe aho hantu ugeze ari hose havuga iri sengesho ugaruke ku Mana no mu bihano no mu minsi mibi umuntu aba yagezemo bitewe n'uko yitwaye nabi ku Mana n'ahantu hameze nko mu nda y'ifi umuntu abasha kuba yageze Imana yacu iri kumbwira ngo ukuboko kwayo naho ngaho kwahagera kwagukiza Imana yacu ni Imana yagukiriza mu nda y'ifi ni Imana yagukiriza mu makuba ugezemo ni Imana yagukiriza mu bibazo ugezemo ni Imana yagukiriza ahantu hatishimiwe ugeze Imana yacu ukuboko kwayo kwagusanga aho ugeze hose hanyuma ugakira icyago urimo cyangwa se ikibazo ugezemo uyu munsi mu nda y'ifi hawe ntabwo ntazi ntabwo nzi aho ugeze ntabwo nzi aho ugeze mu kujya kure y'Imana mu gusubira inyuma ariko Imana yatumye nkubwire ngo n'umunda y'ifi Imana yakumva ahariho hose ugeze Imana yakumva Imana ibasha gutabara umuntu wese uyitakiye nubwo waba ugeze mu nyanja ukaba uri mu nda y'ifi ahubwo ari kuzimu Imana ibasha kukumva kandi ikakuvanayo uyu munsi ni umunsi wo kugira ngo umenye ko isengesho ryawe Imana ibitegereje Imana ishaka kukumva uvuga aho ugeze ahariho hose wicika intege Satani ntakubwire ngo aho ugeze byacitse aho ugeze byakurangiranye aho ugeze ntacyo ushatse ukavuyemo rwose ntuzakizwa ntuzabishobora aho ugeze waguye aho ugeze ntibishoboka oya ahubwo Imana yambwiye ngo aho ugeze hose ubasha kubwira Imana ikakumva
nubwo abwiza hano aho Yona yarageze hari ikuzimu mu nyanja mu nda y'ifi. Imana idufashe kugira ngo ijambo turyumve neza. Imana iragukeneye, Imana iragushaka, Imana ntanwe yitaye ku ahantu ugeze habi kure cyane, icyo ishaka ni ukugaruka, garuka ku Mana, garuka kuri Yesu. Wihangayika wenda ngo ugeze kure cyane, ntacyo bitwaye aho ugeze hose, bwira Imana ko ushaka kugaruka, hanyuma wongere usabane nayo, mu isengesho ryawe, uvuge uti Mana, nari ngeze kure koko, ariko bambwiye ijambo bivuga ngo no mu nda y'ifi ujye uvana umuntu agaruka imusozi kandi agakomeza umurimo w'Imana. No mu nda y'ifi Imana yakuvanayo ukaza imusozi kandi ugakomeza umurimo w'Imana. Ahantu hariho hose Imana yagusangayo ikakuzana. Garuka ku Mana, garuka kuri Yesu, garuka mu mwanya mwiza wahozemo cya gihe, garuka muri bya bihe byiza ufitanye n'Imana. Garuka, garuka, tekira Imana, bwira Imana uti Mana, nanjye birambabaje. Aho ngeze ntabwo bagushimishije koko, ariko ndashaka kugaruka nonaha kuko ijambo numvise ndaje Mana ngarutse mu mwanya wanjye, ndagushaka kunsubiza mu mwanya wanjye, ndashaka kunsubiza imusozi, mvana mu nda y'ifi, mvana mu nyanja, ngarura mu nzu y'Imana, ngarura mu murimo wawe, ngarura mu gakiza, ndashaka umunezero w'agakiza nari mfite cya gihe. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu, iri ni ijambo ryawe. Ntabwo nzi aho rizagera, ariko wowe urahazi. Ntabwo nzi umuntu uzabyumva ari we, ariko uramuzi. Ndinginze Mana kugira ngo aho umuntu wese yaba ageze, nubwo haba ari mu nda y'ifi, nubwo haba ari ahantu hameze gute, uyu mwanya utanga amahirwe ku muntu wese kugira ngo ahageze ahariho hose asubire inyuma, asenge isengesho nk'irya Yona, maze umugore umuvane mu nda y'ifi, umuvane mu nyanja, maze umugeze imusozi, kandi yongere asabane nawe ndetse akomeze umurimo wawe. Byamaje mu izina rya Yesu. Amen. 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 Imana ihe imigisha mu izina rya Yesu.